My brothers, izi ni career zitatu nuzijyamo wowe uri umugabo, uzajya umenya ko ugiye muri risk yo kuzashaka nabi, yo kuzatana n'umugore wawe. Number one kuri liste ni umuntu bita abasirikare. Ni izina ry'Imana, career y'abasirikare, ntababeshye mwaba brothers mwe, ntimuzi gutereta. Niyo mwaba mutazi no gutereta da, ni ukuvuga ngo ubundi muri kuri 98.9 yo gushaka nabi, yo gushaka umugore mubi, yo gutana n'abagabo n'umugore wawe. Number two, abakinnyi b'umupira. My brothers, abakinnyi mwese mukina muri APR, muri Rayon, muri kipe zose zose nizo ku isi, no muri za Arsenal ku isi, abakinnyi b'umupira muri kuri risk ya 97.9 yo gushaka abagore babi, yo gushaka nabi. Ni izina ry'Imana, iki ntabwo ari njye ukibabeshye, mwikorere research namwe muraza kumbwira. Number gatatu ya nyuma ngiye kurangirizaho, liste ya gatatu, abahanzi. Abasitari muri rusange, abahanzi muri kuri 96 yo gushaka nabi. Ni ukuvuga ngo ubundi kuri iyo percentage muba muri ku mahirwe y'uko mugomba kuzatana n'abagore bawe. Ube witeye kuzashaka nk'abagore batatu, bane, batanu nyine, mutanu ushaka undi, mutana mpaka ushaje, wenda ugize amahirwe ukabona undi mugore wenda umwe ushobora kubana. Ariko ubundi abo bantu batatu, ubundi mwebwe career zanyu na Satani yo gushaka nabi muba muri kumwe gutya ngo gutya. Anyway, ntabwo njye ndi butinde, ndashaka kubaza ahubwo abantu bari kureba video, kuki izo career zitatu abasore baba bari muri risk, ubwo n'abakobwa ubwo twabavuga, muba muri risk yo gushaka nabi? My brothers, kuki? Munsubize icyo kibazo, reka nigendere.